Umukobwa umwe yaje mu nzu y'Imana, abwira Imana ngo: "Mana, wampaye umugabo." Yari yiviriye mu buraya. Imana iramubwira ngo: "Ngiye kuguha umugabo." Hanyuma hari umusore yabaga mu kabari anywa inzoga. Aravuga ngo: "Ndabona nta mugore nakura hehe mu kabari, nzajya mu nzu y'Imana nibura njya gushakamo iki? Umugore." Umusore aza mu rusengero ngo abone umukobwa arimo arasirimba atambira Imana, ati: "Mbonye umugore." Wibuke ni wa mukobwa nawe yaje mu rusengero akeneye iki? Mu by'ukuri umukobwa arakinywera ku gatabi n'umutipe arakinywera ku nzoga, ariko bakajisha bagasohokana. Basohoka, umusore ati: "Si baguhereza iki?" Umukobwa ati: "Agafanta." Ati: "Si wowe uranywa iki?" N'umusore ati: "Agafanta." Ariko batandukana, undi akagura itabi n'undi akagura iki? Inzoga. Pasiteri arinda basezeranya, bavuga ngo bagize gute? Barakijijwe. Reka rero binjire mu rugo. Sasa barabasezeranyije, ikirori kirahiye. Bageze mu rugo, umusore abwira umukobwa ati: "Chérie," ati, "Imana ihabwa icyubahiro ko yadukoreye ubukwe bwiza, ariko reka nkubwire iki: nubwo nasengaga, burya nabonaga nta nzakura umugore uretse mu nzu y'iki? Y'Imana. Ariko ngewe ingeso zo mu kabari zari zarananiye, mbona nta mugore nakura mu kabari, niyo mpamvu naje kugushaka mu rusengero. Hanyuma rero nubwo ngewe rero turi kumwe, mu by'ukuri ntabwo nkijijwe, n'inywera agacupa." Ahereza umwana 5000, aramubwira ati: "Genda unzanire Mützig ebyiri." Hasigara 2000. Umukobwa ati: "Chéri, burya unywa inzoga?" Ati: "Yego." Umukobwa abwira wa mwana batumye ati: "Nanjye bibiri bisigaye unzaniremo intore ebyiri." Umusore ati: "Kwa jinara Yesu." N'umukobwa ati: "Kwa jinara Yesu." Ati: "Reka tuzagenda gake, twahuye twese turi iki? Turi umwe." Imana izaguha ikintu bitewe n'uko umutima wawe nawe uhagaze. Ngira uwo muntu muri ngo icyo ushaka ku Mana, umutima wawe urabona igikwiriye? Mumbarize. Tugiye gusenga Imana. Umukobwa aririmbira mu myotsi n'umusore aririmbira mu myotsi, bagubaka ku gikoboyi. Umusore anywa inzoga akarara arira ngo: "Mana, kuki wampemukiye?" N'umukobwa ati: "Mana, naje mu nzu yawe ngigisha." Imana iguhereza umuntu bitewe n'uko umutima wawe ugize gute? Uhagaze. Bwira uwo muntu muri Kongo tugabanye amanyanga, dukorera Imana. Muhereze ikiganza umubwire ngo nta manyanga ujya ukora. Oya, muhereze ikiganza ubimubaza: nta tunyanga ufite abantu batareba? Oh Jesus, akubwiye ko duhari se cyangwa arakijijwe? Birahari ibinyanga. Oya, murebe mu maso ariko mubwire ngo nta tunyanga ujya ukora. Two tunyanga rero nitwo tugiye kubwira Imana. Haleluya! Haleluya! Ni bande muri uyu mugoroba bavuga ngo tugiye kureka utu tunyanga dukorera Imana? Zamura ikiganza cyawe, uhaguruka aho ngaho. Wowe ntagire utunga kamera, komeza untunge kamera. Aho ngaho uri uhaguruke, twusengera Imana. Ubwire Imana ngo: "Mana, utu tunyanga burya waraturebye mu ibanga rikomeye cyane." Nta muntu ukubwira ngo biriya, wowe n'Imana muraziranye, rafiki yangu. Mana ibahereze umugisha. Kiba cyatuzanye ni ukugira ngo dukizwe, ni ukugira ngo twihane, ni ukugira ngo dutabare ubuzima bwacu. Hari utunyanga twagiye dukora mu ibanga, Imana iradutwikira. Ariko uyu mugoroba, Mana we, horebo shekarabo yeseti, ndumva uyu mugoroba ngiye guhanura. Zamura ikiganza cyawe. Tali edezasi, vuga ngo: "Mwami Yesu, Mwami Yesu, ndihanye uyu mugoroba." Ndihanye uyu mugoroba. Mbabarira ibyaha byose nakoze. Mbabarira ibyaha byose nakoze. Hari utunyanga ngira muri telefone. Hari amanyanga ngira muri telefone. Hari utunyanga ngira ngenda. Hari amanyanga ngira ngenda. Sanze neza ari wowe wampishe. Sanze neza ari wowe wampishe. Mbabarira gukiranirwa kwanjye. Baragukiranirwa kose. Umva Satani, Umva Satani, ndagutegetse uyu mwanya. Ndagutegetse uyu mwanya. Fata ibyawe nakiriye agakiza. Fata ibyawe nakiriye agakiza. Sinzongera gusubira inyuma ukundi. Sinzongera gusubira inyuma ukundi. Ngiye gukorera Imana ubuzima bwanjye bwose. Ngiye gukorera Imana ubuzima bwanjye bwose. Fashe umwanzuro Fashe umwanzuro wo gukorera Imana. wo gukorera Imana. Komera Imana amashyi menshi. Byanyabyo, urakoze Mana. Dutere haleluya. Hereza uwo muntu ikiganza, umubwire ngo Imana irakubabariye, ntuzongere. Imana irakubabariye, ntuzongere. Mubwire ngo akira imbabazi z'ibyaha byawe, Imana irakubabariye mu izina rya Yesu. Haleluya. Kadutere haleluya, twongere dutere haleluya. Halibole yasaya. Ndi umuhanuzi w'Imana, nagira ngo tubanze twisunganye. Reka mbabwire, ibintu byose nahanura tutari hano burya ni ubusa. Icyo Imana yakuvuze yigiye kugisohoza. Bwirira abantu batatu, icyo Imana yakuvuze yigiye kugisohoza. Imana igiye kugutabara bagihari, igiye kugutabara abarozi bagihari, igiye kugutabara bakuvuga bagihari. Imana igiye kugutabara bagihari. Umva, muhereze high five, umubwire ngo Imana igiye kugukorera ikintu umwanzi wawe akureba. Imana igiye kugukorera igitangaza umwanzi wawe akureba, abakuvuga nabi bakureba, abakurwanya bakureba. Tera haleluya! Haleluya. Amen. Poli edazike de padize. Ariko wamubwiye ngo ugiye gutungurana, humura. Ni ukuri. Ugiye kubatungura. Ndatunguranye. Imana igiye kugukorera igitangaza Mu izina kigiye gutungura abakuvuga, kigiye gutungura abakurwanya, kigiye gutungura abagusebya. Prophesy, prophesy. Ndabona igitangaza Imana igiye kugukorera kizavugisha abantu benshi. I receive. Igitangaza Imana igiye kugukorera kizavugisha isi, I receive. kizavugisha abakurwanya. I receive. N'itangazamakuru rizamanuka kuri wowe, Hallelujah. barebe igitangaza Imana igiye kugukorera. I receive. Yeah. Reka mbabwire, tujya dusengera Imana aho abantu batatuzi, Yego. yadutabara ikadutabarira muri karitsiye aho batuzi. Yego. Barizo muntu ngo nta bintu Imana yakubitiye kure. Yewe, nta bintu Imana yakubitiye kure. Amahembe yayakubitiye kure. Yego. Abarozi yabakubitiye kure. Yego. Abakuvuga yabakubitiye kure, abakurwanya yabakubitiye kure. Nibigiye kuza, Imana ibikubitire kure, ibikubite bitarakugeraho, ibikigagurire mu nzira. Mubwire ngo humura, ni wowe ugezweho. Ni ukuri. Humura, ni wowe ugezweho mu izina rya Yesu. Iyicarire mu kubaho kw'Imana. Haleluya. Nahoraga njya kuvumba amashimwe Ni wowe ugezweho mu izina rya Yesu. Narebera mu madirishya abandi batamba. Yesu. Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Indirimbo yanjye yarima ruzageza he bituma mpinduka urugero rwiza kuwataha. Ahubwo inzira. Ahubwo inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfita amasezerano atabarika wamaye. Kadutere haleluya, katwongerera Imana amaboko ka Mana warabisuye, ni ukuri himbaza. Mike, ngwino hano. Mana Ngwino warabisuye. hano hano, jya hano inyuma yanjye. Yego. Jya mu bugo, jyamo wowe, jyamo. Yego. Reba gatoya. Yego. Uyu mugabo ni ngewe umuhetse ahantu hose, ngomba kugira gute kumujyana. Imana yavuganye nanjye, igiye kugukura mu mugongo w'abandi nawe wigenze. Haleluya, haleluya. Ayayayayayayaya, reka twahaguruka tugatera haleluya. Tidaside pa. Haleluya. Imana igiye kugukura mu mugongo Yego. w'abandi, nawe ugiye kugira gute? Kwigenza. Kwigenza. Ndumva ngiye guhanura muri uyu mugoroba. Mana ndagushimiye ko unkuye mu migongo ya rubanda. Ngiye guhanura, umurozi arabimenya, Hanura mu izina ukuroga rya arabimenya, umupfumu arabimenya. Ukwanga arabimenya, ugusebya arabimenya. Yumva agiye guhanura, ibyo bakoze bigiye kubagarukaho, amagambo bakuvuze nibo bagiye kuvugwa. Hoshete setere boshete. Izina rya Yesu. Haguruka utere intambwe imwe, ubwire Imana ngo wabigezemo. Imana yabigezemo. Muri iryo deni yarigezemo, muri icyo kibazo yahageze, Imana yahageze. Numva Imana yahageze. Yahageze mu izina rya Yesu. Oribo shekete seri. Wanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana. Ibyo uherutse kunkorera binkoze ku mutima. Wanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana, ibyo uherutse kunkorera binkoze ku mutima. Kaduha Imana icyubahiro. Mwicarire, iyicarire mu kubaho kw'Imana.